Dore, dore. Ariko turanywa. Niwemera uze kumbwira tugende. Umva, nemeye nanjye. Ndazinywa. Umva, nanjye nemeye. Chéri, njye nta zindi nanywa. Shwawe ya, nta zindi twanyweye twa Njye mbabarira. Twashize inyota, ahubwo se twagiye kwiryamira. Do, watangiye unywiye. Ariko se ko wanyweye zino, ubu nanjye nkavuga ati kamwigane. Nimba unyweye inzoga, nywa inzoga. Ntabwo azongera, chéri. Sawa, si iyako aka nta kintu kiba kiri. Tugiye kwiryamira. Hano se bafite ibyumba bisa neza? Ndashaka kumenya ninde wakugabije umugore wanjye. Njyewe uranzi? Ako safari. Njyewe uranzi? Uranzi? Afande. Bakubwiye ko ingwe ari umugore wanjye? Barabikubwiye? Amakuru urayafite? Urayafite ayo makuru? Ako safari, reka. Waza, urayafite ayo makuru? Njyewe naja. Kuramo amadarubindi vuba vuba. Ako safari. Kuramo amadarubindi vuba vuba. Reka nkubwire. Kuramo amadarubindi vuba vuba. Ndayakuramo, do, ndayakura. Jugunya hasi vuba vuba. Afande, Jugunya hasi hariya vuba vuba. Izi zaranenze. We. Asa afande. Shyira hasi, shyira hasi. Ariko dore rwose. Hagarara aho ngaho. Ninde wakugabije umugore wanjye? Uwo mwana nabyaranye? Ntabwo twabyaranye. Amakuru bayampaye njyewe. Dore umugore wawe, dore umugore wawe ngo uyu mugore namutwaye iki? Ni wowe wamusohokanye. Inzoga mwanywe ninde wazibaguriye? Twanyweye akantu kamwe. Izi nzoga ninde wazinyweye? Ninde wazinyweye? Reka nkubwire. Wowe, we hano, we hasi vuba vuba. Afande, ariko dore. Hasi. Dore nahagezeho ukabyara. Amaboko ku mutwe. Dore ngende. Amaboko ku mutwe. Dore. Amaboko ku mutwe. Afande, nabi. Ninde wakugabije umugore wanjye sha? Njye nta muntu wamuwaba, afande. Njye nta nubwo muzi uyu mukobwa. Eh. Niko kuri pe, njye nta nubwo Jyama hejuru muzi. vuba vuba. Niko kuri. Vuba vuba. Si koko chéri we, iyo telefone ntayiriho igihe twavugane. Ubu se arazara cyangwa yabivuyemo mbimenye? Use ko phone we ntayiriho ngo muhamagare, nkaba nta n'inshuti yiwe nzi, ndabigenza nte? Naje. Ahageze. Ngo ninde uri hano? Nawe. Ndi kumva umeze neza baby, iminsi myinshi. Mwah. Umeze ute se? Fresh. Ndakubona. Nanjye. Umva, phone yawe irabaye iki? Kanzimanya, ariko ndavuze ati uko byagenda kose baby, hano hantu wicaye karisawa cyane. Umva, hano hantu wicaye ni neza, twicare hano se? Cyane, hantu ndi kubona ari sawa cyane. Baby, urasa neza cyane. Merci. Turn around, baby. Urasa neza cyane kabisa. Merci. Hano se sinkeka ko ariho sawa? Okay. Aha ni sawa cyane rwose, ariko se ko numva iyi ari ndende cyane? Okay, twakwicara nta kibazo. Witonze nkwereke. Twicare hano nta kibazo. Hasi wabaye iki, baby? Umva, nakoze impanuka ariko nta birenze. Wakoze impanuka y'iki? Ya moto. Ya moto? Ntabwo bivuze ko ejo bundi nakoze impanuka. Urabona nakize. Urasa neza cyane. Merci. Gusa nawe urasa neza. Nawe urasa neza. Bwa mbere se? Ahubwo se ubundi wowe ujya uhinduka, ahubwo uko bukeye uko bwije ko ariko wiyongeraho gusa neza. Ndi kumva nshaka kuguhobera byataye. Ni byiza. Uri kumpobera ukumva Umva erega, nta muntu wakwanga kuguhobera. Wajya ureka kunsetsa. Umva. Ndi umuntu Numva w'umugabo. Numvaga umutima wanjye wenda guhagarara kubera utari uhari. Uko? Kubera utari uhari numvaga umutima wanjye ugiye guhagarara. Nca chérie, nanjye nkunda kuba ndi kumwe nawe kabisa. Wowe ntabwo bikunda, wowe uba wagiye, telefone yawe ntabwo iba iri gucamo, njye mba Oya. narakaye. Urabizi, iriya telefone yanjye ifite ikibazo cya power saving, ariko ntabwo ari binini cyane. Urabizi, wowe uzi ukuri kwanjye nawe. Okay. Reka, ndakwizeye. Gusa uyu munsi uri gusa neza cyane. Ibyo ni ibisanzwe. Ubigenje ute? Ariko se reka nkubwire, iyo umuntu agiye guhura na chéri we, ntabwo ubizi ko agomba kwitaho nyine, bakajya guhura basa neza. N'ubundi nkunda zino way za Nyamirambo, zibamo abantu bashona bya danger nyine, haba hari n'ikirere cyiza. Kurya nyuma. Ariko nawe uba ubibona. Ni kure y'abantu kwe, njye nkunda ahantu Niho heza kure ariko. y'abantu hatari akavuyo. None se si wowe wambwiye ngo mashake inzu urumva ubona ari kuyishaka ahantu haba embouteillage, haba hari akavuyo, ucaho umuntu ukumva ari Oya, kurira. Ahantu ho ni sawa cyane kabisa. Ni ahantu haba hatuje, niho ari heza. Uri kubona moment yaho imeze neza cyane. Cya chérie, komeza umfate mu biganza kabisa. Ufite ibiganza byiza. Mba numva bihagije basi. Akazi ko nareta cyane mu isoni zaranyishe. Oya nyine, iyo uri kumfata mu biganza mba numva ameze neza cyane. Kandi ko se ubundi ka kaniga kawe bimeze bite? Ntabwo barakarasa mu mutwe? Shobeho noneho iri ko turi kwiganira ukazana ibya kariya kagabo nako. Umva nkubwire rero, njyewe buriya sinkubeshye, ni bibi, ariko buriya bakarashe nk'iryo mu mutwe. None se sha, twabona ukaturasira icyo kibazo cya karike sha, nigataha njye nzakaroga gapfe. Ubundi se amaze iki? Wazaretse se ubundi nkazakaroga kavuye mu kazi? None se ngerageza kumuta, ngerageza kumuha impamvu yose natandukana nawe, ntabyumve, akaza ambwira ibiki n'ibiki. Rero reka nzakanyweshe peteroli. Cya chérie, peteroli se buriya ntiwaba umuvuye mu nda da? No sinzamunyweshe. Amabuye ariya ari amabuye ya kera, sinzi nimba uyafata, bashyira muri radiyo. Ndayazi. Ariya mabuye rero akoze nibyo. Nzabikora se ko isasu byanditse kumuca mu mutwe? Nzabikora ibi. Ko mbanza arwana. Byanashoboka. Turi gukora ubugambanyi chérie, gusa Ariko nyine nta none se kundi. ko yanze kundeka kandi namukunda? Yagomba kukureka. Ni rwiziringa ya ndwizi, ariko bavuga ko ni kugira yanyizirinzeho, yanze kundeka. Reka twite ku bintu byacu, naho uriya ni umwihorere. Reka kuri njye ni abantu ushobora kuvuga ko ari kwa kundi kwanjye, ariko simufata nk'uwari. Ubundi se reka nkubwire, tubaye turi abamwihorera, kuriya ajya ku rugamba akamarayo imyaka 2 niba iduhagije, nzaza mugutizaho icyumweru ahita ajya kongera ajye gukorera Oya, igihugu. Nabyo ntabwo mbishaka. Ariko se wa mwana twatumye? Bisa n'iki? Kamwitaho. Awitonze, uyu se ninde none? Oui. Ni sawa, umeze ute? Umeze ute? Amakuru ndi kumva bimeze biti? Ibintu bihaje kari agakipe k'ubu dread kweri, kandi uzi neza ko umugabo wawe yasize atubwiye tuzamucungire urugo. Urabona ko ari agahungu kweri katagiye kugusenya? Yasabwe n'iki, madamu? Shaka ari agatipe kweri, ukuntu uva ngo karakwinjiye muhorana mu tubari iki? Ariko kankubaze ikintu kimwe, iby'urugo rwanjye bikurebaho iki ubundi? Oya, njye birandeba kubera ko umugabo wawe yasize atubwiye ati tumucungire urugo, tumubere aho atari. Waje nkamuguha se nimba umukeneye ahubwo? Reka, ntawe nkeneye, ntawe. None Iyi ni inshingano zanjye, mureberera umugabo wawe. Erega ubonye ko yasize aturindishije urwo rugo, aratubwira ati nk'abaturanyi, nk'abantu banjye, mumbabarire muzambere aho atari. None musigaye wirirwa ngo mumbari heye, mwamanutse mwazamutse. Oya, yubahe kwerekana agati pe, ntacyo kazakumarira pe, ni ukuri. Utagabanya izo ngeso, nutazireka rwose, wicare utuze rwose, wubake urugo rwawe, birakureba. Reka na n'uyu arimo avuga amafoto, uyu se arimo avuga. None se uyu nguyu yabikuye? Ubu yasinze, iyo umuntu amaze gusinda. Nimero yanjye se undi yaba ayikuye? Ndabizi, si ubwo ko ari twa dushuti twawe tw'udukobwa. Njye nta nshuti y'umukobwa ngira. Ah, bite se mwana? Salama. Salama wanjye. Ndakubona. Amakuru. Aha nahise. Ahaha. Yewe, wari warabuze da. Sha, byiza, noneho turahuye, reka tuze tuganireho gake. Kote yapitera. Mwana we, umva. Mwana, bimeze bite se? Umva, reka tuvuganeho gake. Bimeze bite se? Umva, uriya mugore wa fande, ibintu amaze iminsi akora, Mana nyagasani, uziko numiwe. Ese namwe amakuru yakugezeho ki? Umva mbega, Mana nyagasani, asigaye yirirwa mu tubari ari kumwe n'agatipe kamwe gutya k'ubudireyi. Umunsi uriya mugabo yaje ntabwo bizamugwa amahoro pe, kandi muhora mubwira, mwiyama, mubwira. None se wajya umugira inama nkawe rwose ko uri umugore mugenzi we? Umva, ntako ntagize. Ejo bundi ndaramuhamagaye kuri phone, ndamubwira ibintu uri gukora ni ibiki cy'amakuru ko ari kutu ngo ninde wabikubwiye, ngo wabikuye he, ntukangendere mu buzima, ibiki biki. Ndambwira umugabo wawe yarakuncungishije, nimba n'amakuru wari ufite yarakuncungishije, naza njye nzabikubwira. Ngiye kuba numva kariya kagabo ke kahise kamuvugiramo ngo ariko ubundi uwo nguwo aba ashaka iki? Kumva bahise bankupa, nanjye ariko namubwiye arye njye nzabivuga afate Uyu naza. ugomba kubivuga. Nese buriya bintu nawe wabiceceka? Kandi erega buriya uriya mugabo yitonda. Uriya mugabo ni inshuti yacu pe. Ariko se amakuru waba wayamenye ko ngo bamwe bajyanye muri Sudani baba bari mu nzira bagaruka, ngo bahageze aha rwose? Jya, amakuru nayifatiye, ndayafite pe, amakuru ndayafite. Waba wabimenye se wowe? Uzi ko sha ntabwo ndabimenya, ahubwo se hari amakuru waba ufite? Ahaha, wangiriye ucyara. Nigo. Amakuru ndayafite, amakuru ndayafite rwose, ngo baje bari hano rwose, aba mbere bahageze. Oya. Uriya Abambere mugore se ntibahagurutse. akaba akiri mu mandazi na kariya kajama? Bari hano bahageze. Mama, Amakuru harahiye ndayafite. koko. Umva, nanjye ndarutwika, umva ko bavuga. Oya, hakongeze. Ndaje matwike. Hatwike ku buryo Umva, ngomba kurutwika hagakongoka. Umva, Ariko hakongeze. reka mubwire, uzi ko na ejo bundi nabonye Didi Arahari. kandi barajyanye. Barajyanye, arahari. Hakuze Yewe, ko ari byo. amakuru nguha n'impamo ndayafite, barahari Umva, rwose, barahari. ndaje, umva, ndaje tuhatwike. Ahubwo se reka tuzabonane nk'ejo kuko hari ahantu naringiye. And then Nanjye nafite gahunda. Tugomba kubivugaho neza, ariko uriya mukafande naza we, keretse ndabonye nk'umuntu ndabura. Nanjye igihe hari imbere gatoya, ariko ni ingaruka ndagushaka. Tugomba kubivuga abana kabisa. Saa Bye, turi kumwe. Ngwino urebe wanyamuko, ngwino urebe inshuti yanjye. Ego man, ego man, afande. Bravo. Muraho neza. Amahoro, amahoro. Amakuru y'iminsi. Muraho, murahora. Ego man, ego. Ubu se ni afande? Njyewe nyine. Ego man, waranabyibushye. Ego man. Muraho, muraho. Ndebera. Muraho, muraho, muraho. Karibu, karibu. Wamubonye? Warabyibushye mana we. Urabona ukuntu ameze? Mana, warabyibushye. Narabyibushye cyane. Ariko Ariko mana, wa mugore we barabigenza gute? Umugore wande? Ego mana. Kuri yanyu se mumeze mute? Umugore wanjye ari aho, nizere ko muri amahoro. Nta makuru afite. Ubu se uzi ko ufite umugore? Amakuru yayo se kandi? Uzi umugore wawe ibintu yakoze? Harya kakajama k'amarasita. Kakandi baho kariya kakarasita ntabyo azi, ari umurasita. Umva, niwe watashye urugo rwawe, ahubwo njye nari nzi ko mwarateranye cyo koza n'uturenganye, utubabarire kuko tukwakirisha amagambo. Nta mugore ufite, njye nari nzi ko mwatandukanye. Ahubwo njye nzi ko mwarekanye. Ubimubwire byose, ubimubwire. Ahubwo niba unabishaka twanamufata aho ahantu baba bari harya muri ka kabari kari haruguru, buri munsi naba bari n'akari agatipe. Ahubwo se mwajyaga muvugana kuri phone? Njyewe nahereye kare muhamagara, nimero ye ntabwo irimo iratanga. Ari busy. Maze ubu ngubu yasinze, yabaye ari busy buri munsi, kari akajya baba bari kumwe, sinzi ikintu. Ariko we mu mwanya wowe ntabwo wamubonye? Namubonye. Yego mani, ubu urasanga ari ibyatsi gusa. Ahubwo se uriya mugore uzamushobora? Kariya karasita kagize urugo rwawe amaheru, mubwire ya makuru yose. Umva nkubwire, uziko ngiye buri munsi mwifatira, noneho can you imagine, naranamuhamagaye si rimwe si kabiri, nkamubwira ngo yewe, ngo kuki ungendera mu rugo, ntukangendere mu buzima w'umugabo wanjye. Ndambwira yarakundindishije, naza byose nzabimubwira. Ngo yewe, ngo ngiye kuvanura kariya kajama kahise kamuvugiramo ngo rekana n'uwo nguwo. Ahubwo se andi makuru, wamusigiye inda cyangwa uriya mwana yabyaye mara wasanga ari uriya murasa? Njyewe ndagira ngo mubwire, nisanga amakuru murambwira ari ukuri, njyewe uwo mugabo, ako gasore ni agahungu, ni agako ngo ni umurasta. Twe tubona ari agasore k'akarasita. Ubwo se ari aho muhuriye ko ari akana gaciriritse kari aho? Sinzi n'icyo yamukundiye pe. Aranzi se? Njyewe ubwanjye aranzi njyewe. Wowe se ari uzavuga iki ko ntacyo uvuze? Arabizi ko watashye? Wabimubwiye ko watashye? Numusanga mu rugo irarora uriya mugore. Namuhamagaye kuva na Yarararutse nta Ariko we uzi ko ni ari ahantu namubonye mu kabari. Nanjye Kakabari kari namubonye yambaye akantu kageze aha, none ukuntu asigaye yambara, mana ya nyagasani we. Ahari murahazi? Njyewe ndahazi. Mushobora kuhanyura. Ariko ninkujyana njye ntabwo niyerekana. Umva, ntabwo Ntacyo. Ntabwo mutinya, turajyana. Ibindi ndabivuga ndeba Umva, ndeba njye ku turajyana, simutinya. Makwereke. Simutinya. Si wowe ugiye kumujyana, ni hariya bari. Okay. Ngaho murabeho, nigendere, muramenyana. Sawa rero, njye simutinya. Dore, dore. Ariko turanywa. Niwemera uze kumbwira tugende. Umva, nemeye nanjye. Ndazinywa. Umva, nanjye nemeye. Uranseka. Sha, uri keza, uri keza rwose, usa nk'akamarayika. Nawe uri mwiza. Niko, ariko uri umusinzi w'akabyara. Oya, nawe urabona hasi izi zose ninjye wazinyweye njyenyine. Ubu se Twazisangiye. ntiwatangiye unywa fanta? None se kuvanga ibintu Fanta byemewe? ugashyiraho aka, ujya umenya ko ari ubusinzi. None se si twazisangira, ariko nazinyweye njyenyine. Chéri, njye nta zindi nanywa. Oya, nta zindi twanyweye twa Njye mbabarira. Twashize inyota, ahubwo se twagiye kwiryamira. Do, watangiye unywa iyi. Ariko se ko wanyweye zino, nanjye nkavuga ati kanywegane. Nimba unyweye inzoga, nywa inzoga. Ntabwo azongera, chéri. Sawa, si iyako aka nta kintu kiba kiri. Tugiye kwiryamira. Hano se bafite ibyumba bisa neza? Umva se, reka tubaze uriya mwana nimba bafite ibyumba biri fe. Oya, birahari, ngenda bizi. Ubizi ute ko twazanya? None se hano hantu ni ubwa mbere tuhazanye cyangwa ntabwo ubyibuka? Sa. None se urumva ufite ibitotsi? Ndi kumva nkushaka. Hari inkotanyi iryama se? Tugende, ariko ufite inyota. Nta nyota, ndagira ngo aka gashiremwo nese dusigemo inzoga mu Oya. icupa. Kandi wayiguze amafaranga. Oya, kankasome tukamaremo duhite twigira kwiryama. Twigire mu cyumba. Reka twigire mu Wababonye? cyumba, chéri. Wababonye ko ari ngaba? Wabonye ibyo nakubwiraga? Japa, japa, tega bagoti hapa. Ngwino hano. Fayana, Ako se Oya. biti? Hey, nababwiye gute? Fayana. Nakubwiye ko nzabivuga. Jo hapa, ngwino hano. Ako se we? Ngwino hano. Ngwino hano, wowe, ngwino hano. Uribuka ukuntu yansubije kuri telefone agasuzuguro? Mujeni. Ceceka, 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 ceceka. Fasha hano, fasha hano. Kangufashe. Ariko ubundi nawe wayizanye no gukora iki? Umva, narakubwiye nzakwereka. Ngwino hano. Shyira hasi inzoga. Chéri. Shyira hasi inzoga. Ako se? Shyira hasi inzoga. Vayo hano, vayo hano. Ceceka. Vayo hano. Vayo hano. Ako se biti? Vayo hano. Vayo hano. Ngwino hano. Hagarara. Ndashaka kumenya ninde yakugabije umugore wanjye. Yewe uranzi. Ako se afande? Yewe uranzi. Uranzi. Afande. Bakubwiye ko ingwe ari umugore wanjye. Barabikubwiye, amakuru afite. Urafite ayo makuru? Ako se afande, reka. Waza urafite ayo makuru? Njyewe naja. Kuramo amadarubindi vuba vuba. Ako se? Kuramo amadarubindi vuba vuba. Reka nkubwire. Kuramo amadarubindi vuba vuba. Ndayakuramo do, ndayakura. Jugunya hasi vuba vuba. Afande, Jugunya hasi hariya vuba vuba. izi zaranenze. We, asa afande. Shyira hasi. Shyira hasi. Ari dore rwose. Hagarara aho ngaho. Ninde yakugabije umugore wanjye? Ngo mwana nabyaranye? Afande, ntabwo twabyaranye. Amakuru bayampaye njyewe. Dore umugore wawe, dore umugore wawe nguyu. Uyu mugore namutwaye iki? Ni wowe wamusohokanye, inzoga mwanywe ninde wazibaguriye? Twanyweye akantu kamwe. Izi nzoga ninde wazinyweye? Ninde wazinyweye? Reka nkubwire. Wowe. Wowe hano. Okay. Ninde wakubwiye kwambara ikote ry'abasirikare? Uri umusirikare nawe? Afande, nemeye rwose. Uri umusirikare? Do. Kuramo, kuramo iryo kote. Wambaye ikote ry'abasirikare? Uri umusirikare nawe? Kora igihugu nawe. Asa afande. Kora igihugu. Dore rwose. Kuramo. Nakuyemo. Kuramo. Ukabyara. Kuramo. Nta kintu nambaye. Hasi. Pfukama hasi. Pfukama hasi. Nta kintu nambaye rwose. Nzakura se wowe. Akira riryambaye. Urimo urashaka kumwambika ikote ni umugore wawe kwanza? Se waretse. Ni umugore wawe kwanza? Si imbeho urabona yayicikiranye imbeho? Iri kote wambara uri umusirikare kwanza? Hagarara aho ngaho. Uri umusirikare? Afande. Uri umusirikare? Njye nemeye. Uri umusirikare? Njye nemeye. Wemeye iki? Wemeye iki? Wemeye kurongora umugore w'umusirikare? Afande, imbeho iramwishe rwose. Ndi kukubaza, wemeye kurongora umugore w'umusirikare? Uyu mugore. Niyo mpamvu umusohokana wambaye kugira ngo ujye mu mwanya wanjye? Twaje tunywa akantu kamwe hano. Eh? Twaje tunywa. Aka ni kamwe? Aka ni kamwe? Nanjye ko ngiye kukunyuzamo kamwe se? Urakizera se? Afande. Ko ngiye kukunyuzamo kamwe? Reka nkubwire do. Naguye kamwe? Aka ni akantu kamwe twanyweye. Iri kote warikuye? Do, iri ni iryawe do. Fasha, fasha gutya. Iri ni iryawe. None aha ngaha we, cika. Urabona umuntu wapfuye? Urabona umuntu wapfuye? Aka afande rwose, ngenda kubaha pe. Uranyubaha? Uranyubaha ku maguru wanjye ujya kumurongora sha? Afande, jyewe. Ndongora umugore. Ngora mubyaje umwana. Umwana ubyaye n'uwanjye, njyewe mmerukana nawe. Mmerukana nawe njyewe. Hasi, pfukamana. Vuba vuba. Hasi. Afande rwose. Hasi. Ndakubaha ariko Hasi. twese turi abagabo. Hasi. Afande ariko. Uri umugabo uyoboye iye. Gicisha mu Uyoboye si wowe. Gicisha mu. Uyoboye hasi. Afande rwose ndakubaha. Hasi. Njye ndakubaha nuko urabizi. Uracyavuga? Urabizi. Ndavuga nawe ukavuga. Oya, njye Ndavuga nawe ukavuga. Njye ndakubaha. Ndavuga nawe ukavuga. Oya, ibyo bintu urabizi. Ndavuga nawe ukavuga. Oya, ntabwo ndi kuvuga. Vuba vuba, kuramo iyo shati, vuba vuba. Afande rwose. Kuramo iyo shati. Afande, ariko kwambura umuntu w'umugabo imyenda. Kuramo iyo shati, kuramo iyo shati vuba vuba. Afande, nawe ijya uciye. Kuramo iyo shati vuba vuba. Nawe ijya uciye. Gera vuba vuba. Wowe wigize umusambanyi wa karitsiye, ni wowe wayogoje karitsiye, ni wowe uzi gusambana, eh? Hano. Fasha hano. Kwambura umuntu w'umugabo rwose, jya urabizi. Urabona umuntu wapfuye? Oya. Urabona umuntu wapfuye? Biyorize. Afande, urabizi rwose, ndaciye. Ni wowe wiri gusambana, uyu nguyu niwe wabaye umugabo wawe. Afande, urabizi. Eh? Ndaciye. Uyu se ngenda namuzi. Twahuriye aha, aho ureba gutya. Mwahuriye aha ngaha? Twahuriye aha, tunywa akantu kamwe. Aka ngaka ni akantu kamwe mwanyweye? Ntabwo muzi. Ni akantu kamwe. We, hasi, vuba vuba. Afande, ariko dore dore nahagezeho kabyara. Amaboko ku mutwe. Dore ngende. Amaboko ku mutwe. Dore. Amaboko ku mutwe. Afande, nawe. Ninde kubaje umugore wanjye sha? Njye nta muntu wamuwaba, afande. Njye nta nubwo muzi uyu mukobwa. Eh? Niko kuri pe, njye nta nubwo Jyama muzi. hejuru vuba vuba. Niko kuri. Vuba vuba. Afande, njye ntabwo muzi. Gera vuba vuba. Ntabwo muzi. Gera vuba vuba. Uyu Jyama mukobwa hejuru ye. njye ntabwo muzi pe. Jyama hejuru ye. Twahuriye Vuba vuba. ahantu ureba pe, aha ngaha. Vuba vuba. Ureba, afande, njye nuko We. nguko niko kuri. Pfukama vuba vuba. Uko Muryama, afande rwose, umutwe warawusha mbabarira. akana. Njye mbabarira pe. Umutwe warawusha akana. Ariko se shuri, Afande, Gera mbabarira. vuba vuba, ndabona nawe. Nuko rwose. Biturushe jyewe hasi. Mbabarira rwose. Hasi. Afande rwose, tubabarira. Hasi. Uko rwose, tubabarira uko rwose. Hasi. Afande, Vuba vuba, rambura amaguru tubabarire vuba pe. vuba. Njye ntabwo Amaboko hejuru ku mutwe, ku njye uyu mutwe. mukobwa ntabwo Vuba. muzi pe, niko kuri. Amaboko ku mutwe, amaboko ku mutwe, vuba vuba. Afande, dore amaboko ari hano. Nta n'isoni. Afande, tubabarire. Nta n'isoni. Dore afande rwo, njye namusanze hano pe, njye namusanze hano. Urabona umuntu wapfuye? Afande, njye namusanze Munyuzamo hano. isasu njyewe. Afande, njye namusanze hano. We, urabona umuntu wapfuye sha? Afande rwose, tubabarire. Eh? Afande rwose, tubabarire. Njyewe nzakwica. Afande, tubabarire pe. Njyewe ndi shu wawe. Tubabarire Ndi pe. shu wawe njyewe. Uko tubabarire pe. Ndi shu wawe njyewe. Afande, ni ukuri bagira Shu wawe Afande, njyewe. tubabarire. bagira imwe, ntabwo Uko bazongera. pe. Ariko nawe wumve. Tubabarire pe. Nawe wumve. Uko tubabarire pe. Yego, guma aho ngaho, guma aho ngaho. Tubabarire pe. Guma aho ngaho. Tubabarire. Guma. Afande. Okay, haguruka. Afande, Nawe. tubabarire. Haguruka, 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 bava, bava, yiruka, bava.